Mukomera amashyi cyane Isakari, ladies and gentlemen, amashyi cyane twakire Isakari. Wabibonye bayita made in Rwanda papa. Gusa iyi gahunda ya made in Rwanda hari ahantu idindirira gute badushishikariza made in Rwanda bagufata na perime y'indyogo bakagufunga mu biryogo ni Burundi. Ikintu cyambabaje, ejo bundi hasohotse amafaranga mashyashya ngo yakozwe na banki y'isi na depurikata ziri mu gihugu. Umuntu arimo aragerageza kuyicurira RIB ikamufunga. Ikindi kintu kimbabaza, minisante buriya irimo irateza ubushomeri cyane. Kuva mfite imyaka 9 najyaga kureba minisante iri kwigisha abantu gukoresha agakingirizo, nkabona bajyana igiti. N'abagabo b'abashomeri bari mu gihugu. Ubu bafashe umujene mwanjye guhera ku 50,000 nabafasha buri kintu cyose. Kabano Franco, bimeze bitese? Uri anko ndakuba, waje hano se gatoya ukamfasha nkakwereka ka ndajya mbereka kandi karengane kagaragara mu bantu. Nzakujyane nawe bagushyiremo tuno tuntu se mu mutwe bazadushyira mu kwariko zeo amusa nsayidira indirimbo zawe narazicuruje nyibaninga. Sayidira nawe uze nkwereka hano gatoya. Uyu munsi Merisi yavanze ibintu, yazanye umuramyi na sinabyaye byagoranye. Egera uyu mupapa ndabanza nkugaye ikintu kimwe. Ubuse ninde uporofisa undi? Ndabanza nkugaye ikintu kimwe Franco, urabanza umbwira ukuntu ujya kureba minisitiri w'urubyiruko. Ntago minisitiri w'urubyiruko ari mu nshingano zawe. Yagiye kureba umuntu tunganya imyaka. Wagombaga kujya kureba urwego rw'umuvunyi rwari rwakinze. Reka mbanze mbereka kandi karengane duhura nako. Franco ari mu bamodo, warabiretse ariko warabikoze. Ubuse nanzi yakane ko nari umudiskibano. Franco ari mu bantu bamurika imyenda. Ndajya mbereka karengane duhura nako. Reba tayi murika imyenda na tayi igura imyenda. Murabona asante sana umusa. Ibi bintu sa karengane wowe igendere ndasigaranuye. Franco yagize gutya abaguze iPhone 16. Ntago bimbuza kuguhamagara kuri Airtel yanjye. Icyo ni icyambere kinyereka ko wasesaguye. Ikindi kintu, iPhone yawe si waterproof, eminzanira. Akira ubyikorera. Ibyo bintu umugenda bakababeshya ngo mwaguzamo nuyica nunyishyuze. Reka tubirebe. Ngwe ni yanjye. Amashyi cyane kuri Isakari mbere yuko akoropa hano. Mbega